zimwe mu ngaruka zikomeye zatewe n'ikirezo cya COVID-19 zahise zigaragaza nuko mu mwaka wa 2020 ubukungu bw'u Rwanda bwamanutse ku gipimo cya 3.4% munsi ya 0 ugeranije n'9.5% bwari bwazamutseho mu mwaka wa 2019 uko gahunda zo guhangana n'iki cyorezo zakomezaga gushyirwa mu bikorwa ni nako ubukungu bwakomezaga kuzahara ariko bwongera gutangira kuzahuka bitewe n'uko ikorwa bimwe na bimwe byagendaga bifungurwa kandi na leta igakomeza kunganira inzego zazahaye kurusha izindi abanyenganda bavuga ko kuba leta yari gumwe mu musoro uko bakaba 25% bakibwaga ibyinjiye mu gihugu bigiye kubyazwa umusaruro ngo byatumye urwego rw'inganda rwongera kwisuganya ariko ubu ngubu navuga ngo ubuzima burimo kugaruka kuko ugereranyije n'igihe cyashize uko dutumije ibintu igihe cyariyongera ariko byibuze turabikora icyo ngicyo rero navuga ngo kuba covid yaragenjeje make bitandukanye no kuba twari turi muri nguma mu rugo kuko ubu turakora nta mbogamizi turacuruza umunsi ku wundi mu gihembwe cya kabiri cy'umwaka wa 2022 ubukungu bw'u Rwanda bwazamutse ku gipimo cya 13.7% ugereranyije na 11.9% bwazamutse mu gihembwe cya mbere cya 2021 ubuhinzi busanzwe bwihariye 23% mu musaruro mbumbe w'igihugu bwazamutseho 1%. Inganda zisanganywe uruhare rwa 22% mu musaruro mbumbe w'igihugu ziyongeraho 10% na urwego rwa serivisi rwihariye 47% bwiyongeraho 11%. Umuyobozi mukuru wa Shambure y'ubukerarugendo mu rugaga rw'abikorera Frank Gisha Mugisha yishimira ko n'ubukerarugendo harwo bwazahajwe n'ingaruka za COVID kurusha izindi nzego ngo kuri ubu bugeze kuri 8% buzahuka. Uyu mwaka turabona uri kugenda neza. Turakeka ko n'indi myaka izaza dushobora vuba vuba gusubira hahandi ku mibare twari dufite mibare navuga ubucuruzi uburyo bwagendaga neza mu 2019 niyo mwaka twigeze tugira mu gihugu rwose aho ubucuruzi bwacu bwageze ahantu heza mu buryo bwo gutanga imirimo twe nk'abikorera wasangaga dufite twageze ku gipimo kigera ku 150,000 by'imirimo itangwa n'amahoteli n'ubukerarugendo ubu ngubu rero hahari navuze ko tugeze muri 80% hafi turi ku recovery kuzahura ubukungu mu mikorera serivisi zo gutwara abantu n'ibintu zongereye umusaruro mbumbe ku gipimo cya 19%. Serivisi z'amahoteli na restora ziwongera ku gipimo cya 8%. Ibikorwa by'ubwubatsi n'imirimo ibushamikiyeho byiyongereye ku gipimo cya 15% kubera imishinga myinshi yasubukuwe kwagura stade amahoro iremera numwe mu mishinga iremereye igihugu cy'u Rwanda gifite kubera ko harimo amafaranga agera kuri miliyari 163 z'amanyarwanda numushinga mu byukuri witezweho guhindura byinshi mu buzima bw'abanyarwanda cyane ko n'ubundi numushinga uje nyuma yuko COVID-19 igiye igabanya ubukana byumvikana rero yuko mu bantu 600 bahari ubu ngubu babakoze mu minsi iri imbere mu gihe cy'imyaka 2 stade zaba yuzuye abagera ku 2000 bazaba bamaze kubonamo akazi abari mu rwego rw'ubwubatsi bashima ngira ko hari ikizere k'ubukungu bw'igihugu buzakomeza kuzamuka neza nk'uko byahoze mbere ya COVID-19. Iki gihe bona ko ibintu bigenda bijya mu buryo COVID imaze guca make biragaragara ko za proje navuze zagiye zihagarara ngo buzarange zirafungura abakozi bongera basubira kuri chantier hari imishinga tuzi itandukanye yahagaze ariko ubu ngubu urimo gukora ntanze urugero wenda hari nka dufite nk'ibitaro bimwe kubakwa bya ikadi Masaka icyo gihe wasanga dufite abakozi b'imbaga ariko ubu ngubu nyuma yarongeye atangira hirya no hino rero ubona imishinga irimo kuzamuka mu by'ukuri rero urabona ko ku mashanti yatandukanye imirimo irakomeje mu bwubatsi n'abanyakabyizi n'abanjeniyeri bisanzwe mu bwongo ubuzima bwagenda buba bwiza kurushaho ko bwari bumeze mu gihe gishize cya COVID. Ikigega nzahurabukungu cyongerewemo miliyari 250 mu gihe ku ikubitiro cyashyizwemo miliyari 100 aho 50% byayo yahawe amahoteli n'ibikorwa by'ubukerarugendo. Umuyobozi mukuru w'urwego rw'igihugu rw'iterambere RDB Kareya Kamanzi ashimangira ko ubufatanye bwa leta butanga umurongo mugari w'izahuka ry'ubukungu bishingiye ku nzego zazahaye kurusha izindi kubera icyorezo cya COVID-19
ngira ngo niba hari sector yabaye affected cyane cyane n'ubukerarugendo kurusha n'izindi zose twashyizeho iriya economic recovery fund a myriad 50 y'amafaranga kugira ngo rifashe amahoteli batananirwa kwishyura inguzanyo muri bank bagira ubushobozi kugira ngo niba ubukerarugendo bugarutse babe biteguye kandi tubona ko ubu ngubu kazi karimo gukomeza amahoteli bafite abakiriya benshi cyane kandi nziko byarashobotse kuko leta yashyizemo imbaraga kugira ngo tubafashe mbere ko kugira ngo batagira ikibazo cyane cyane mu mabank no kubafasha kugira ngo tuzane abakerarugendo tuzane inama mu gihugu kugira ngo tugere aho tugeze 80% ni nziza ariko turashaka kugera kuri 100% y'amafaranga twabonaga mbere y'icyorezo tunaharenge kuko aho dushaka kugenda ni kure cyane uko byagenda kose ariko abikorewe mu nzego zinyuranye zifitaho zihuriye n'umusaruro mbumbe w'igihugu ni ukuvuga ubuhinzi inganda na serivisi basobanura ko izamuka ry'ibiciro ku masoko mpuzamahanga rigira ingaruka ku byo bakora aho izamuka ry'ibiciro ku isoko mu Rwanda muri 2022 riri ku gipimo cya 7.4% rivuye kuri 4.7% ryariho muri 2021 Jean Claude Mutuyezu I Kigali